Reka ngusuhuze wowe ukomeza gukurikira inkuru za Shadow 250 TV umunsi ku munsi. Ndizera ko mumeze neza cyane. Ntavuze amagambo menshi cyangwa se nagiye mu bintu byinshi. Inkuru mwagiye mwumva ngo Knowless ngo umwambuzi ngo ni umugore wa Crema. Kuri ubu ngubu ejo yamuritse album yitwa Inzora. Kuri ubu ngubu rero Knowless rwose arashinjwa ubujura. Ngiye kugusesengurira ibi bintu byose ukuntu ibintu byatangiye. Ese ni ikihe kintu cyangwa se nibihe bintu bishobora kuba byihishe inyuma yo kuba Knowless Butera yajyanwa muri RIB? Ese bimeze bite? Ese koko ni ukuri? Kuko reka mbanze ngucire kuma yanjye ko bishobora kuba birenze miliyoni 8 uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore, nayo mvuze ngo umukobwa kandi yarashatse, uyu mugore arimo arashinjwa. Reka nkurarikire untega amatwi, ngiye kubikubwira step by step. Ese ni hehe, ni bande barimo baramurega? Ese ni cyo kintu cyihishe inyuma yo kuba Knowless Butera yajyanwa muri RIB? Ese umugabo we Crema arabizi? Hanyuma nze kuza kukubwira ngo bimeze gute. Ubu ngubu abanzi ubu ewewe babanzi ba Knowless umu ubu bari kubyinira ku rukoma nkwenkwenkwe. Ewewe mbega ibintu bibaye kuri Knowless. Usibye ko nabakire izo miliyoni zirenga nk'umunani banazibona da. Reka nkurarikire, komeza untega amatwi. Twatangiye uyu muhanzi Butera Knowless bwa mbere muzi ibintu bijyanye n'ibimina abantu bagenda babamo. Kenshi hari igihe nkunda kubyumva mu cyaro, ariko no mu mijyi bigenda nyine birimo cyane ibintu bita amapiramide. Nguyu ngo naza gutya ngo azunguka ngo gutya ngo gutyo. Twashakishije amakuru dusanga Knowless Butera nibyo bistafu yari yarinjiyemo. Niba umugabo wabizi Crema, ntabwo tubizi. Gusa akenshi na kenshi hari abagore bakunda guserera n'abagabo babo, cyangwa se ugasanga nyine ntabwo bumvikanye bitewe n'abagore. Ugasanga umugore abagore ngo bakunze kwinjira muri ibyo bintu abagabo babo batabizi, kuko ngo abagabo barabyanga ibyo bintu ngo by'urwungu kuko ngo n'ibiki bakavuga bati ako ngako n'agakungu. Bivugwa ko rero ibyo ngibyo ari byo Knowless Butera yinjiyemo by'ibibina. Hanyuma Knowless Butera icyo kimina arimo cyangwa se ibyo bintu by'ibipiramide arimo ngo birimo abantu 150. Byumve neza. Abantu 150 kwinjira muri iki kimina. Mwagiye mwumva ngo za alliance ngo kwinjiramo ngo ni 2000 niba ari 210, hari ibindi bintu byaje ngo uratangaga 2025 kabandi bantu ngo baze bagushamikiyeho ngo bajemo gutyo nyine. Ndingira ngo urabyumva. Hanyuma kugira ngo winjire muri iki kimina kirimo abantu 150, byasabwaga gutanga miliyoni 1,300,000 asaguka. Ni miliyoni 1,350,000. Byumva neza kugira ngo winjire muri iki kimina Knowless arimo. Hanyuma dukomeza cyane. Hanyuma in this step nuko Knowless muri iki kimina yarakuriyemo abantu 6. Ubwo urafata abantu 150 n'uburangiza ugabanye 6, ubwo urumva amatsinda arimo. Kugira ngo umuntu agane ikimina cyangwa se ako gatsinda k'abantu 6, Knowless yarakuriye. Eki ibintu mbikuvira muzi, ureke kumva ibihuha kandi rwose unakande subscribe. Kandi subscribe. Hanyuma kugira ngo winjire muri iki kimina ibihumbi ni miliyoni 1,300,000 ndetse na 50. Ubwo Knowless yarakuriye ako gatsinda k'abantu 6. Hanyuma leta yagiye ica ibi bintu
by'ibimina ngira ngo murabyibuka inkubiri yagiye baba bakavuga bati rwose ibi bintu mwabyihana ko bihombye abantu urumva abantu n'abantu kimina kirimo abantu 200 bafite agatsinda k'abantu nka 6 ugasanga kenshi na kenshi mu bice bigiye bitandukanye ayo mafaranga barayabarya aba niyo mpamvu ri nyine abagabo bavugaga bati ngiye umugore wanjye rwose kujya muri ibi bintu ntabwo mbishaka abagabo benshi barabyanga barabyanga ibintu by'ibimina mu bimenye nkuko na leta yagiye ibica ati rwose birateranya ingo nyinshi zigiye zitandukanye hanyuma aho leta iciriye ibi bintu abantu bakomeje kugenda rwihishwa bakegera Knowless ikimena gikomeza gukora mu ibanga begera Knowless hanyuma ayo mafaranga bagakomeza kuyamuha ariko bivugwa ko Knowless yabaga ari busy urumva no mu miziki nibiki abana umuhanzi akazi akaba ari busy cyane noneho ngo harundi witwa yari yarabereye Marene ngo babanaga yitwa Tesi muri icyo kimina abereye Marene yari yarabereye Marene hanyuma ngo akaba ari we yifashishe kavuga ati noneho nimba ntahari amafaranga mujye muyahande Tesi ayo mafaranga akajya afatwa nande nuwo mu yabereye Marene Tesi ariko igihe hari bakavuga bata amafaranga tuyashyikiriza nde jewe Tesi nyashyikiriza Knowless kuko niwe mukuru w'itsinda mu izina bavuga bavuga ko ngo ari umuntu witwa Kabebe Knowless nyine abantu bakunze kumwita abantu bakavuga bati ni Knowless ayo mafaranga twayahaka hanyuma aho ibintu bibera bibi nuko Knowless uyu muntu umurega yagerageje uburyo bwose bushoboka ngo babe bakumvikana we avuga ko yatanze miliyoni 1,350,000 yinjiramo hanyuma aho bisenyukiye ayo mafaranga ntiyayasubizwa miliyoni ariko uraza gutangara ngo biraza kugera muri miliyoni 8 gute miliyoni zirenga 8 gute uraza gutangara mbisi niyo mpamvu ndi kukubwira ngo Butera Knowless ari mu mazi abira usibye ko bafite amafaranga hari barayafite ariko kubona miliyoni nk'umuntu ako barayafite Knowless barayafite bafite amafaranga hanyuma turacyakomeza neza cyane bakomeje ngo kwandikira ubutumwa Knowless uyu mugore umurega ati rwose kugira ngo azasubize telefone kunyitaba ni ikibazo gikomeye ntashobora kunyitaba ngo ibintu tubikemure mu mahoro kandi amafaranga narayatanze impapuro zirahari bakavuga bati rero Knowless Butera agomba kujyanwa muri libu uyu mugore yagize gutya rwose amujyana muri libu unkomeza untega amatwi ntago ndimo ndakubwira ibintu by'ibihuha gusa ni ibintu wanumvise nuko fact ya mbere nuko umuvugizi wa libu Dr. Murangira BCD yavuze ko iki kirego cyakiriwe yagize ati twakiriye iki kirego kizasuzumwa gihabwa umurongo niba hari ibyaha birimo azabibazwa muri ubwo bwambuzi bavuga ko we nyine bavuga ko ari ubwambuzi ni ikirego kijyanye n'ibintu bya piramide cyangwa se by'ibimina Dr. Murangira yavuze ko kuvaho libu itangiye itangazo isaba abantu kwirinda kujya muri ibi bimina hari abantu bakiyoboka abasaba kubizibukira kuko bihombya cyane ni ukuvuga ngo yarabiciye aho bigenda bicikira amafaranga nyine kimina gikomeza gukora mu ibanga Dr. Murangira BCD avuga ko nubwo baciye ibi bintu ngo bakomeza kwakira ibi birego akomeza avuga ati rwose ibintu mu byitondere so twakomeje noneho step kanu gasa noneho nkaho ari climax aho ibintu bizamukira bivugwa ko ayo mafaranga Knowless yayahawe mu mpera za mata 2021 hanyuma aho buri wese mu binjiraga muri iki kimina yasabwaga gutanga aya mafaranga miliyoni 1,350,000 nabikubwiye ni ukuvuga ngo
muri ryo tsinda ry'abantu batandatu usibye ko ngo uyu mugore ari we wumvishe cyangwa se no kuba afite ibibazo byinshi akavuga ati njyewe ndarambiwe gusa ngo yagerageje gukontaktinga abo bantu nyine Knowless ayoboye batandatu ayoboye hanyuma ngo babe badega nyine bamurega abasubiza amafaranga yabo urumva abantu batandatu nukuwa miliyoni imwe n'ibihumbi 350 urabona muri miliyoni 8 n'ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda uyu mugore ngo bavuga ko ari we wagize gutya nyine aba yazamuka aba yafati ya mbere we aravuga ati ibintu ndabirambe wo amafaranga yange ngo bakuyahabwa wenda ati mfite ibibazo ngombwe mpabwe amafaranga yange urumva hanti ibintu bimeze bigeze muri miliyoni 8 bivuga ko ngo bashatse gutanga ikirego bose ari bombi ari bose nyine kugurumva nane kimina cy'abantu babakire miliyoni imwe n'ibihumbi 350 ntabwo ari ibintu cyakiri cyaje cyo gutanga ibihumbi 25 byari ikibazo urumva rero ni ibintu bikomeye cyane miliyoni 8 siho tugeze z'abantu bavuga ngo ubwo urumva uyu mugore niba yareze n'abandi bantu barimo baragenda nabo bayirege miliyoni 8 n'ibihumbi 100 miliyoni 8 gupfa kuzikura mwa bantu mwe ni ibibazo bikomeye nuko waba ufite amafaranga hari igihe nakubwiye ko ibi bintu iyi kesi ije Knowless ari gupromotinga iri albumu yiwe yitwa Inzora ya Knowless Butera Inzora rwose aho kuri ubu ngubu yayimuritse ejo hanyuma bivugwa ko noneho andi makuru ngo Knowless ntago ari wakiraga aya mafaranga mu ntoki nkuko abari muri iki kimina banahaye amafaranga Butera Knowless babivuga ngo amafaranga si uyu muhanzi bayahaga mu ntoki kuko ngo bayahaga uwari umuhagarariye ngo amafaranga yakusanywaga n'uwitwa Tesi nabikubwiye ngo yigeze kubera Marene mu nyandiko z'icyo kimina Knowless ngo aba yitwa Kabebe ngo izina n'ubundi ngo bakunze kumwita nyine ubwo urumva wasanga neri muri za karitsi ukuntu nyine mu kimina babitabira n'ibiki n'ibiki ariko wanasanga ari kure kuko ibintu abagabo barabyanga sinzi n'ukuntu Krema ari buze kubyakira gusa ntabwo yabyakira neza byanga byako n'ibintu abantu banga byanga byakunda Krema ibi bintu ntabyo yarazi kuko abagore ngo bakunda kujyamo ubihishe ntabwo bakunda kubwira abagabo babo ngo bikunda kuba byabatanya cyangwa se batakumvikana ati rero hari bamwe bavuga ngo ntabwo ari Knowless yahabwaga ngo yahabwaga n'uwo nguwo ngo Knowless Butera yabereye Marene abandi bakavuga bati ni Knowless aya mafaranga yahabwaga bazi nyine nka Kabebe ati rero wote si niwe wagiraga gutya akaba yamushyikiriza amafaranga atabandi atabari muri kugurumva yaramwungirije turumva n'ubundi nani komite amafaranga rwose bagomba kuba bagira gutya rwose bakaba bayasubiza ngayo nguko nuko nguko ikibazo cya Knowless Butera kimeze ubwambuzi ribu tayari gusa yahamagwe ku murongo wa telefone ntabwo yigeze yitaba hanyuma nguko ukuntu ikibazo cya Knowless kimeze abamukunda mukomeze mu musengere n'amakuru mabi cyane Knowless Butera ari mu mazi abira ari mu mazi abira rwose umusengero ubwo hajemo no gufungwa nyine byana abanyine nkuko nabandi bahanzi basa nkuko nabandi bahanzi nyine mu bizi basanzwe bafungwa hanyuma njyewe reka nkwifurize kugira ubuzima bwiza nitwa Shaduyi ni Shadu 250 TV niba utarakanze subscribe ukande subscribe kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye ugenda uzibona umunsi ku munsi sinzi niba nababwiye ukuntu iki kimina ngo cyitwa ngo Happy Family nuko nguko icyo kimina cyitwa uyu Knowless Butera nyine ashinjwa kuba yarambuye hanyuma njyewe ndabakunda cyane uwiteka akomeza barinde kandi abahe amagara zima ciao ciao.